ikaze ku makuru arambuye ndi Bonaventure Cyubahiro tuhereye ikarongi mu ngingo z'ingenzi tubabwira ko abaturage ba ikarongi rero babyukiye ku bitaro bikuru bya Kibuye bagiye kwivuza indwara kubera ko hari inzobere zihari turibuze kubyumva murano makuru turibuze kujya ni Nyamataho imibiri 120 yabonetse mu bice binyuranye by'akarere ka Bugesera yashyinguwe mu rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Ntarama turabigarukaho nabyo murano makuru ikaze rero ku makuru harambuye nkuko mbibabwiye tujye guhera ikarongi aho abaturage baje kwivuza ku bitaro bikuru bya Karongi ari benshi nyuma yuko haje inzobere zaje kubavura mugenzi wa Afrodis Muhire yagiye kuri ibi bitaro Afrodis byari bimeze bite nagiye kwivuza igihundwe birananirana byaye gatanu mbago Nyiransabimana Alphonsine yaturutse ku Nkombo mu karere ka Rusizi agenzwa no kwivuza uburwayi bwo mu nda maranye imyaka itanu ngo amaze kujya mu bitaro birenga bitatu byo mu ntara y'Uburengerazuba adakira ahubwo akarushaho kubabara ndetse ngo aho hose yaciye mu cyuma baburi indwara yiza y'ubuvuzi azahabwa n'abaganga b'inzobere z'ingabo z'u Rwanda ziri ku bitaro bikuru bya Kibuye hano mu rubavu rumwe harabyimbye nahakora nkakumva nkumva hari kunja cyane nkagira ububabare cyane umuntu ukandya mu gatuza hakandya najya no mu mihango nkababara cyane mu nda ndivuza biranga nanyura mu cyuma bakambwira ngo nta burwayi bahabonye ariko umuntu yahakora n'intoki ukumva aho hantu hameze nk'igiti karandya nkava ngashaka gupfa ndumva naruhutse ubwo nabonanye n'abaganga b'inzobere numwe mu baturage benshi bishoboka bazindukiye ku bitaro bikuru bya Kibuye Karongi baje kwivuza indwara zitandukanye barwaye ndetse hari n'abazimaranye igihe n'ubuvuzi bari guhabwa ku buntu n'inzobere z'abaganga bo mu ngabo z'u Rwanda zaturutse ku bitaro bya gisirikare Kanombe barimo nabivuze indwara badakunze kuvurirwa ku bitaro n'amavuriro bibegereye kubera ko nta nzobere zazo zihaba barishimira ko begerejwe ubuvuzi hafi kandi buri gukorwa n'inzobere bamwe muri bo bari barahawe amagahunda yo kuzazisanga i Kigali byaraje numva hatumbye hejuru y'igitsina nkomeza gutekereza kwenda bizoroha biranga njya kwa muganga ahanyegereye mu kimbiri biranga bamba transfer ndi murunda ngeze mu runda nabo baharebye nta kindi bankoreye mu baganga banyohereza muri za murunda ngaruka zubirayo gutyo kuri 11 barampamagara ngo hari abaganga b'inzobere ngo tuzahurira ahangaha ngo nzaze uyu munsi numvise nishimye kuko batubwiye ko inzobere arizo ziradusuzuma zikamenya uko turwaye ubu burwayi bungiraho ingaruka kuko numva nyine bimbya amabanga se wayakora gute kandi hasa nuko hatumbye babyakiye neza kuko badusanze iwacu Kigali nagiyeyo nuko navuye naje kwivuza indwara zo mu muhogo biratumba byarangiza bigasubira watangiye kurwara ryari maze imyaka 10 none se ko bananiwe muri Karongi banyohereje shehashi umuyobozi mukuru w'ibitaro bikuru bya Kibuye Dr. Hayingene Violette atangaza ko ubwinshi bw'abaturage baje kwivuza bugaragaza icyizere bafitiye ingabo z'u Rwanda kubera serivisi nziza zitanga gusa ngo uyu n'umwanya mwiza wo kubonana n'abaganga b'inzobere ibitaro bikuru bya Kibuye bidasanzwe bigira ubwinshi bwabo nuko abanyarwanda bamaze gusobanukirwa ko kwivuza ari ngombwa kandi umuntu akivuza kare ikindi nuko bakunze cyane ingabo z'igihugu ko bazi ko bakunda gutanga serivisi yihuta kandi bakaba baje ari benshi twagiraga inzobere imwe muri buri rwego twagiye tuvuga ariko bagiye bazana inzobere zirenze imwe muri buri rwego bivuze ngo serivisi zizihuta ikindi ku muntu ufite ubwishingizi bwa mituweli ya mafaranga bataga akayitwa miteke moderateri ingabo z'igihugu zarayibasoniye ntabwo bazabyishyura muri izo ndwara nyinshi iz'amagufa kuko nta muganga dufite angaho baga izo ndwara z'uru nta muganga tugira indwara zo mu matwi no mu mazuru ye niti nawe ntawe dufite utwa dufite yitabye imana muri 2020 ntibaduwe kumusimbura kandi yaramaze kugira abakiriya benshi dutekereza ko abantu benshi twajyaga dukohereza i Kigali bagize umwanya kugira ngo baze byibuze buri kwezi ngo ibitaro bikuru bya Kibuye byohereza mu bitaro by'i Kigali bitandukanye abarwayi batari munsi ya 20 kwivuriza indwara ibi bitaro bidafite inzobere zizivura izo zirimo indwara z'amagufwa izo mu muhogo n'izindi ni ibikorwa bizamara ibyumweru bibiri Afrodis Muhire televiziyo y'u Rwanda i Karongi
tujye igicumbi akitwa gakiriro ka karere ka gicumbi ngo akoreramo umuntu umwe kubera iki mugenzi wacu twibanire yagiyeyo ngo arebe ikibazo cy'abagihari se nta gakiriro gahari kubera iki abandi badakorera amaho ngaho ese bakorera hehe mugenzi wacu Afrodis mugenzi wacu twibanire Théogène aratubwira ibindi gutembera mu bice binyuranye by'umujyi wa gicumbi nibwo ubona ko agakiriro gakenewe hano aba baji abasudire n'abandi bakora imyuga inyuranye bagiye bishakira aho bakorera buri wese ku giti cye ibituma binagaragara mu buryo bw'akajagari yewe hari nawe usanga ibikorwa byabo bigenda kuba mu muhanda abantu bari baduteguriye tugomba kujya ariko kubera habaye hatoya niyo mpamvu tutari mu gakiriro habaye hato haba habi habaye kure y'umujyi iyo niyo mpamvu yatumye ubudusa nkaho tutagira gakiriro bo urebye ni nyuma y'umujyi Ndiwa hano uruhande rumwe mu mujyi mutoya akitwa gakiriro gahari uyu munsi karahitaruye umujyi ahitwa ku muceri gakorerwamo n'umuntu umwe rukumbi ukora iby'ububaji twaje twese nk'uko ba turi barwiyemeza mirimo bagera mu munani tuhageze dusanga mu byukuri agakiriro kacu ni gatoya ninge rero wabashije kagumamo hakorera ariko abandi bisubiriye mu mujyi bagumayo arwara batatu ntikubakiye ni gato wakagereranya na hangari urumva ntabwo kagaragara nta muntu ukazi n'ubu nubwo nkoreramo hano nta muntu uzi ibibera hano ni kuri telefone gusa ubu gutatana kw'abakora imyuga n'ubukorikori aha igicumbi bavuga ko kubageraho ingaruka zirimo kudahuza ibiciro kutazamura urwego rw'imikorere no kutabona ibikoresho mu buryo bworoshye urumva akora ko tutari hamwe tutari gukorera hamwe buri wese abafite ibiciro bye wenda umuntu ashobora kunzanira ikiraka hano ukubyumva tutakumvikana ku giciro akagenda kareba undi wenda uri hirya nawe ariko uri hirya wowe wenda akaba yabikora mu gakiriro roye bitanga imbaraga imbaraga ku muntu wese waza agahita abona serivisi ikindi ni ubumenyi ikindi dushobora gufatanya gushyiraho ibiciro barifuza agakiriro twese tukaba twibumbiyemo hamwe byatworohera rwose nk'ahandi hose no kubona akazi ni iki kandi n'abantu bakagira aho badusanga icyo ni ikibazo imbogamizi zo ntizabura kuko n'agakiriro buriya abantu bafite agakiriro n'iterambere ryabo ryihuta kuruta uko umuntu akora ku giti cyiwe undi ku giti cye ntabwo tukabonye ibyo byadufasha kuruta uko dukora uko ngubu umuyobozi w'akarere ka Gicumbi Uwera Parfait yatumubajije kuri iki kibazo yagisubije mu butumwa bugufi cyane ati twamaze gukora inyigo turimo gushaka amafaranga ntaraboneka ni inyigo yemejwe mu mpera z'umwaka ushize amakuru dukesha ishami ry'ibikorwa remezo mu karere ka Gicumbi agaragaza ko aka gakiriro kazubakwa mu murenge wa Kageyo muri Gihembe kakazatwara amafaranga y'u Rwanda miliyari 3 miliyoni 520 n'ibihumbi bisaga 300 icyakora igihe cyo gutangira kubaka cyo ntikiramenyekana ariko kanakadushyira ahantu byibuza ku isoko ahantu hagaragara ahantu hafi y'umujyi buriya ni Kageyo nubwo twari twabyumvikanyeho ariko Kageyo ni kure cyane ugereranije ubuyobozi buvuga ko hakirebwa niba akarere kabyikorera konyine niba se kafatanya n'abikorera ku giti cyabo cyangwa niba abikorera bajyamo bonyine Théogène twibanire igicumbi kereze gato muri leta zunze ubumwe za Amerika ho muri iki gihugu abaye mu muhango kwibuka ku 33 genocide yakorewe abatutsi aho abagihakana gukoresha inyitonya yo ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 basabwe kwibuka ukuri bagakoresha inyito itagoreka amateka y'ibigirero byagarutsweho mu gikorwa cyo kwibuka ku 33 genocide yakorewe abatutsi aha rero hakaba hari abayobozi banyuranye abanyamakuru ndetse n'abandi bahagarariye
ibihugu byabo ndetse n'abanyarwanda ba muri Amerika. Johnson Shimye uhagarariye umuryango Ibuka muri Amerika avuga ko kuba hari abakinangira gukoresha inyito nyayo ari kimwe mu bimenyetso byo guhakana genocide. Birababaje kandi birashengura nk'umuntu uhagarariye aba survivors, twebwe biratubabaza cyane mbese bikaturya mu mutwe kuko tubona ari ugufatanya icyaha n'abakoze genocide yakorewe abatutsi. Abayinangira kuyivuga twebwe tubona atari uyu munsi bitangiye kuko ideoloji ya genocide ifite ibice icumi. Ibyo bice icumi byayo icyanyuma ni cyo denayo. Iyi ni ideoloji ya genocide muri denayo. Ni ukuvuga ngo muri rusange abanga kuvuga genocide mu izina ryayo bakayita ayandi mazina bari muri denayo, ariko nayo ni part ya ideoloji ya genocide ya nyuma. Ubutumwa rero naba hano kugira ngo be gukomeza gutoneka aba survivors, be gukomeza kudushengura batwica kabiri, bo kutubabaza cyane cyane mu kwa kane bagombye kutubabarira ntibakomeze kudushengura cyangwa kudutoneka. Naho ambasaderi Matilda Mukantabana wavuga ko kudakoresha inyito nyayo ya genocide ari byo bigenda bikurura ibindi bikorwa biganisha ku gupfobya genocide. Babivuze neza n'uwo muri UN uriya ndebuto yabivuze neza yuko kutabibyita ni nabyo bikomeza izindi genocide, kandi mwanabibonye yuko no muri iki gihugu ubwabyo bagiye bagerageza uyu munsi. Ariko icyo mvuga ni ukuvuga yuko nta muntu wumva n'umwe mwanabyumvise no kubagiye barabashije kubaho nyuma ya genocide. Bavugaga bati biriya bigarura icyuma mu gisebe, kubera iki mutita ibigomba kwitwa inyito yabyo? So ibyo ngibyo byose ni ibintu bazi neza yuko bitari ukuvuga gusa mu bya politiki, ariko binica n'ababandi bagize Imana bakabaho muri icyo gihe. Twerekeze Ingororero ku rwibutso rwa Nyange. Turi muri aka karere ka Ngororero habereye igikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi. Muri aka kanya turi kumwe na mugenzi wacu Aphrodis Muhire. Uriyo Aphrodis, wiriwe neza? Iki gikorwa cyagenze gite? Urakoze cyane. Ntabwo cyari cyarangira, nk'ubu ngubu biracyahagaze. Mu kanya gato harangiye ubutumwa bwo by'abantu magana 99 mu cyubahiro yakwemerwe sindi kukumva neza. Sinzi nimba wakwegereza mikoro kugira ngo twumve ko nakumva. Yego, ubu none uranyumva? Ndakumva neza. Okay. Navugaga yuko igikorwa kigikomeje mu kanya akaba harangiye ubutumwa buhagarariye imiryango ifite ababo bagiye gushyingurwa icyubahiro uyu munsi. Ni imibiri igera kuri 200 yakuwe mu rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Bukiro. Navugaga yuko Bukiro rero ari agace kari mu murenge wa Murundi wo mu karere ka Karongi, ni umurenge wegeranye na Hanimyanzu. Uwo muntu akaba avuze yuko nta Mututsi n'umwe warokotse wasigaye mu bari batuye mu Bukiro mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Bose ndetse aravuga ati ni imibiri 290 tugiye gushyingura mu cyubahiro uyu munsi, niyo mu muryango umwe, niyo mu muryango wacu. Ati rero twarabara dusanga batwica abantu bagera muri 500. Imibiri imaze kuboneka ni 290. Ati rero ni ikigaragaza yuko abatwiciye ntabwo bamwe bari babohoka ngo batugereho iyo mibiri iri. Ndetse no kuba barabonye iyo 290 ngo ni uko mu Bukiro hari bariyeri ikomeye cyane, interahamwe zicaga abantu ibirundo ahongaho. Ati ariko nabo tutarabona abandi bagiye bazigama abafite amakuru bayatu. Naho mu buhamya bwatanzwe n'umugororokotse Hanimyanzu, umudamu wavuze yuko muri cya gihe basomyaga kiliziya ya paruwasi ya Hanimyanzu nawe yarayiriye. Yavuze ko interahamwe mu kwica abatutsi bari bayihinduyemo nyuma y'uko babahiciyeho kiliziya zagiye noneho zikora n'ibindi bikorwa byo kureba niba abatutsi bapfuye koko. Yitanze urugero rwo kuba mu gereto y'intebe zo muri paruwasi bakajya bazidundaho bicara bicara yuko kugira ngo barebe yuko yanyuze kuba kikaba yuko kirimo.
nyuma yaho Afrodis ngira ngo amajwi yari kuza atameze neza ngira ngo twaza kugaruka wenda makuru yacu ataha wenda ugakurikirana icyo gikorwa uko kiri kugenda ubwo turasubira mu makuru yacu ataha urakoze cyane reka twerekeze mu murenge wa Muganza ari mu karere ka Rusizi n'abari kubera igikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi aho rero hahoze ari muri commune Bugarama muri prefecture ya Cyangugu hakaba hanashyinguwe mu cyubahiro umubiri w'inkamiye Patrice wabonetse mu murenge wa Bugarama kandi hari kwibuka abatutsi bishwe muri commune Muganza n'abahoze ari abakozi b'uruganda rwa Simerwa abaharukokiye rero bagaragaza ko ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa kane 1994 habaye ubwicanyi bukomeye aho abatutsi bishwe urw'agashinyaguro ndetse babigizwemo n'uruhare nabo bakoranaga icyo gihe aho mu karere ka Rusizi erekeze nanone ikarongi tubwire ko abarokokiye genocide yakorewe abatutsi mu yahoze ari amashuri ya hariya harimo Eto Kibuye ni mu karere ka Karongi bavuga ko amateka y'ubwicanyi bwabereye hariya akwiye kwandikwa neza ndetse n'urubyiruko rukabyigiraho kugira ngo bamenye uburyo genocide yakozwe mu karere ka Karongi mugenzi wacu Afrodis Muhire arakomeza cyabanjirijwe n'urugendo rwo kwibuka rwa rwitabiriwe n'abayobozi abaturage n'abarokokiye ku gasozi ka Nyamishaba aha hahoze ishuri ryigishaga iby'ubuhinzi ryitwaga Yafo mu magambo ahinnye abarokotse genocide yakorewe abatutsi bavuga ko aha Nyamishaba hari hatuye abatutsi benshi bakaba barahungiye muri iryo shuri ndetse n'abandi batutsi bari batutse hirya no hino Mukandoreri Yane wari wahungiye hahoze ishuri muri genocide avuga ko amateka yaho akwiye kwandikwa akabikwa neza kugira ngo atazibagirana agasaba urubyiruko cyane cyane gukoresha ubuhanga bafite mu ikoranabuhanga bakayandika tumaze kongera mu iki kigo anifitemo abavandimwe batandatu bo baguye mama na papa nibo baguye ku ifuko mu gasura ikindi cyabaye hano ko twabuze ubutabazi bitatwiroha mu kifu icyabaye kibi cyanyuma nuko twajyaga komoka igasozi abasirikare bakaturasa bagaruka mu mazi bavuga ko byabaye kuri 15 17 nibwo nageze ku bitaro refe wari wakibuye yaduhamagaye ngo tuze baduteranyirize hamwe batujugunya mu kibu cyari imbere y'ibitaro ni nari muzima acyo nakigiyemo ndongera nkivamo bica muri stade nari ndi ku bitaro ubu musozi wose warabatutsi gusa icyo nasaba urubyiruko uzakenera ubuhamya bwanjye yaba mu mwana yaba urubyiruko yaba umunyamakuru hari byinshi ntavugira muhariya mu bantu kubera ko ari ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu benshi mu batutsi biciwe inyamisha bangwa imibiri yabo ntiyabonetse kubera ko yajugunywemo hakaba n'abakirohamyemo bagerageza guhunga nk'uko uwungirije umuyobozi wibuka mu karere ka Karongi Jarora ntukabumwe abisobanura ubwicanyi bw'abantu bari bari hano n'abanyeshuri n'abarimu kandi bavaga mu ntara y'amajyaruguru kuko icyo gihe mu ntara y'amajyaruguru harimo imirwano bituma rero batabasha kuba bataha ubwo bahuniye bano bose bagira hari mu kwica abatutsi babongera ngo bivuga ngo nyuma yaho bahise bigira mu ntara zabo kubyaka kanya tutamenya haguyemo uretse abari batuye aha hari n'abari bahungiye bavuye n'ahandi urumva ko ntabwo twabamenya umubare ikibazo cyo ni benshi guverineri w'intara y'uburengerazuba Dushime Imana Rambere wari witabiriye iki gikorwa avuga ko uretse kwandika amateka y'ibyabereye muri ariya mashuri yombi urubyiruko rufite n'undi mukoro ukomeye wo kugira uruhare mu guhangana n'abapfo bya genocide bakanakwirakwiza ingengabitekerezo yayo urubyiruko rufite umukoro ukomeye cyane cyane rwo kumenya amateka ibyabaye ariko cyane cyane guhangana n'ingengabitekerezo ya genocide kuko akenshi ubu ngubu bisigaye nyuzwa ku mbuga nkoranyambaga urubyiruko rero rusobanukiwe cyangwa se rujukiwe mu ikoranabuhanga turasaba cyane ku gira ubwo butwari bwo guhangana nabo ngabo ipfo byabayikwirakwiza ubuyobozi bw'ishuri rikuru rya IPRC Karongi bugaragaza ko kugeza ubu hari abatutsi barenga 70 bari abakozi n'abanyeshuri mu mashuri ya Eto Kibuye na ya Fo Nyamishaba butaza aho baherereye urwibutso rwa genocide rwa Nyamishaba rukingiwemo mu cyubahiro imibiri irenga 300 kubera amateka rubumbatiye imibiri ishyinguye muri uru rwibutso ntabwo izimirwa mu zindi nzibutso nk'uko bimeze ahubwo ngo ruzatunganywa neza Afrodis Muhire Televiziyo y'u Rwanda Inyamishaba twerekeze mu karere ka Musanze aho umushinga wo numushinga wo gushyira mu rwibutso rwa Musanze iminyetso ndanga mateka y'uburyo habaye genocide aha mu ruhengero
hazwi kuba hari abatutsi biciwe muri CURDAPR ya Ruhengeri ndetse n'abajugunywe muri Mukungwa, hakaba hari umushinga wo kugaragaza ayo mateka. Reka tubaze bagenzi bacu bakorera mu majyaruguru Rwanda iby'inkuru. Urwibutso rwa Jenoside rw'Akarere ka Musanze rwahoze ari ingoro y'ubutabera izwi nka CURDAPR do Ruhengeri ruzaba rugizwe n'ibice bitatu. Icya mbere naho kwakirira abantu no kubaha incamake y'amateka. Icya kabiri kigizwe n'imva rusange iruhukiyemo imibiri y'abatutsi barenga 800 biciwe mu cyahoze ari iyo nzu y'ubutabera, naho igice cya gatatu kigizwe n'ibimenyetso ndangamateka yihariye agaragaza uburyo inzu y'ubutabera yavukirijwemo ubuzima bw'inzirakarengane. Ngarambe Vedaste ushinzwe imirimo ijyanye no gukusanya no gushyira ibyo bimenyetso muri uru rwibutso avuga ko ari umushinga uzakorwa mu byiciro bibiri. Uru rwibutso ruzashyirwamo amateka mu byiciro bibiri. Ibyiciro bya mbere ni ugushyiramo amateka agaragara nk'uko muri kuyabona. Icyiciro cya kabiri ni ukuya digitaliza, ni ukukoresha ikoranabuhanga akajya mu rwibutso. Nk'uko bimeze mu zindi nzibutso za Jenoside yakorewe Abatutsi ziri hirya no hino mu gihugu, ni igikorwa cyari gitegerejwe n'abarokotse Jenoside muri aka gace. Iyo rero tuje kunamira abacu tukagira ibimenyetso tubona, tukabona imyenda bari bambaye, tukabona ibyo bicishwe, tukamenya uko byabagendekeye nkatwe nk'abacitse ku icumu, biradushimisha cyane. Amateka amaze kujya mu rwibutso burya bifasha uwibuka cyangwa se n'abana, kuko urwibutso rubereyeho kugira ngo runigishe. Mu nshingano buriya mu nshingano z'urwibutso harimo kwigisha. Perezida w'urukiko rw'ubujurire Rukunda kuvuga François Regis avuga ko ibimenyetso by'ubutabera muri urwibutso bigomba guhabwa umwihariko. Birakwiye ko mbega urwibutso kuko rugaragara hanyuma bikagira umwihariko wihariye ibijyanye n'imanza zaciwe nyuma ya Jenoside, haba mu Rwanda, mu mahanga ndetse no mu nkiko mpuzamahanga. Biteye isoni kuba ingoro y'ubutabera iba ibagiro ry'abantu, ubundi ubucamanza ni uburuhukiro bw'abarengana. Ubuyobozi bw'Akarere ka Musanze bwijeje ko burimo gufatanya n'izindi nzego zitandukanye kugira ngo ibintu byose biranga imiterere y'uru rwibutso bizashyirwemo nk'uko Kayiranga Theobari, umuyobozi w'Akarere ka Musanze wungirije ushinzwe imibereho myiza, abisobanura. Ni hanini cyane kuko hagomba kujya n'amateka menshi cyane ashakishwa n'abantu bahoze mu butabera bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubu rero aho bigeze mubona ko nibura hari ibyubatswe, hari n'ibyatangiye gushyirwamo, ariko tugitegereje ko hari izindi nzego zibifitiye ububasha ku buryo zizaza nibura n'ibitameze neza tukaba twabyagenda bikosoka. Yaba mu Rwanda no ku isi, uru rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rw'Akarere ka Musanze rwihariye kuba ari yo nzu y'ubutabera yiciwemo abantu b'inzirakarengane bari bayihungiyemo. Biteganijwe ko igice cya mbere cyo gushyiramo ibimenyetso ndangamateka kizarangirana n'ukwezi gutaha kwa gatanu. Ni imirimo izatwara agera kuri miliyoni 80 z'amafaranga y'u Rwanda. Uwimana Emmanuel mu Karere ka Musanze. Urakoze cyane Uwimana Emmanuel. Twari babwiye ko Intarama ni mu Karere ka Bugesera ari kubera umuhango wo gushyingura abazize Jenoside. Muri aka kanya rero turi kumwe na mugenzi wacu Pasco Buhura. Pasco, wiriwe neza? Wiriwe neza bona. Pasco, umuhango wo gushyingura ababonetse wasojwe bimeze bite? Yego, turimo kumva hano turi ni mu muhango wo kwibuka. Ni igikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, ni ku rwibutso rwa Ntarama hano ni mu Karere ka Bugesera. Hari ubwicanyi ndengakamere bwahabereye. Navuga ko mu by'ukuri abaharokokeye batanze ubuhamya bw'itotezwa ry'Abatutsi mu Karere ka Bugesera muri rusange bigaragaza ko hari ubukana kuva na mbere guhera muri za 59 hagiye haba politike yitoteza ivangura, kwima uburenganzira Abatutsi ndetse no kwica Abatutsi byagiye biba ya 94. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu byatangiye 94. Ngira ngo mugenzi wacu ntabwo turi kubasha kumvikana neza, menya impuzanzira zitari gukunda. Reka turagaruka mu kanya tujya no mu kindi mu bindi bice bigize aya makuru yacu.
Ubwenge rero mu gice cy'imikino turebe ibiri kuvugwa mu mikino ndi kumwe na mugenzi wanjye David Amakuru cyo rero ngiye kwirirwa nyirwe neza imikino yagarutse Icyiciro cya gatatu ko cyaje amfara bimeze bite Icyiciro cya gatatu turimo turitegura nzakubwira amakuru nko ku munsi w'ejo cyangwa Afara ni ibintu muri atangira mwiri. Irimo ariko ndakubwira uko bimeze. Reka rero giye mitemera mu gikombe cy'amahoro ni mikino ibanze ya kimwe cya kabiri mu gikombe cy'amahoro aho ikipe ya Police Football Club no musi ku isaha y'isaa 9 kuri Kigali Pele Stadium iza kuba yakira ikipe ya Gasogi United no kipe ya Police muri no mwaka w'imikino muri championnat ikaba yaratsinze Gasogi United imikino yombi yabahuje umukino ubanza ikipe ya Police yatsinze kimwe kubusa umukino wo kwishyura Polisi utsinda bitego biri kuri kimwe uruva ko umwaka w'imikino Polisi niyo nziza kuruta Gasogi United ndetse no kurutonde rwa gateganyo rwa championnat Polisi iri imbere y'ikipe ya Gasogi United n'umukino rero uza kuba ku isaha y'isaa 9 kwinjira ni igihumbi asanzwe 2010 ndetse n'ibihumbi 15 aho ngaho rero undi mukino wa kimwe cya kabiri wo uzaba ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa 9 ikipe ya Rayon Sport izaba yakiriye ikipe ya Bugesera umwe mukino nawo navuga ko abantu benshi biteze ndetse ubwo mu makuru yacu atandetse no ku munsi w'ejo n'ubundi bazaba bigaruka ariko mu gikome cy'amahoro si mu bagabo gusa kuko ku munsi w'ejo mu bagore nabo bazaba bakina imikino ibanza ya kimwe cya kabiri AS Kigali na Rayon Sport ku isaha y'isaa 6 kuri Kigali Pele Stadium hanyuma Fatima izakira indahangarwa kuri Stade Ubworane ku isaha y'isaa 8 ngo ni mu gikombe cy'amahoro muri CAF Champions League no munyarwanda akaba n'umusibuzi mpuzamahanga umusivuzi w'umuporo cyangwa se wabigize umwuga yitwa Uwikunda Samuel umusivuzi akaba yahawe kuzasifura umukino wa CAF Confederation Cup uzahuza ikipe ya Zamalek ndetse n'ikipe yo mu Misiri n'ikipe ya Dreams yo muri Ghana umukino uzaba tariki 21 z'uku kwezi kwa kane ukaba rero ari umukino wa kimwe cya kabiri ikirangiza umukino ubanza mu mukino w'umupira w'amaguru hakomeje kugenda haba amahuguru watandukanye cyane cyane amahuguru w'engeri zigiye zitandukanye kugira ngo urwego rw'umupira w'amaguru rukomeze kuzamuka ubu rero hari hatawe ko hazahategurwa amahugurwa y'abatoza ariko cyane cyane bamwe batoza mu mashuri yisumbuye cyane cyane ko mu mashuri yisumbuye niho hantu hava impano z'abakinnyi bagiye batandukanye n'abatoza rero bagera kuri 85 bo mu bigo by'amashuri basoje amahugurwa ya CAF licence D akaba rero ari muri gahunda yo kuzamura urwego rw'ubumenyi rw'abatoza bigo byo muri aya amashuri aba batoza rero bakaba baragize n'ibyifuzo batanga basabye ko bongererwa ibikoresho mu bigo by'amashuri batoza gushyirirwaho insimbura mu byizi ku batoza bitabira amahugurwa ngo kenshi usanga bagira izo mbogamizi gushyiraho gahunda irambye izafasha aba batoza gukomeza kwiga bashaka izindi lisansi zirenze de hanyuma abarimu bavuga ko bakunze guhura n'imbogamizi z'abayobozi b'ibigo by'amashuri batajya bakozwa ibijyanye na siporo bityo bigatuma rero iyi siporo skorere ihura n'icyo kintu cy'uko bajya mu marushanwa abantu usanga urwego ruri hasi ikindi kandi nuko basabye ko bashaka umwanya wagenewe siporo kuko ngo usanga muri gahunda y'ingengabihe y'amasomo idahabwa umwanya nyuma yo uyu gutanga ano magurwa rero akaba ari impuguke cyangwa se instructeur wa CAF akaba ari Antoine Rutsindura akunda kwita Mabombe ndetse yewe ari kumwe na Karemangingo uyu akaba ari umuyobozi wa Federation ya Sports Scolaire bagize ubutumwa batanga ndetse n'icyo ano mahugurwa batangiye kuko ari icyiciro cya kabiri azagenda afasha mu kuzamura urwego cyangwa se ireme rya siporo mu mashuri atandukanye mu byukuri nkurikije amahugurwa kwagenze uko ibihe bigenda bigimba kujya imbere ni kubona ibintu bigenda bigira impinduka n'amahugurwa rero Federation Football Umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ifatanya na Federation Sports Scolaire kugira ngo bahugure abarimu mu mashuri babarimu bagira ubumenyi burebana n'umupira batoze amakipe mu mashuri umwana ave mu mashuri agira imyitozo iri professionnel baduhaye abarimu bashoboye kubumenyi kandi bashoboye no kubushobozi tukaro twizera ko ibyo bagiye kuzatanga bazajya banakora demonstration kubana abana bakagira icyo bigana yari gahunda dufite muri sports scolaire kandi ni gahunda igihe kirekire twahisemo kujya mu mashuri kugira ngo dufate abarimu babana n'abana umunsi ku wundi kugira ngo tubahugure mu buryo bwo kubatoza mikino ndetse no
gukora ku buryo bakurikirana imikino ku bigo by'amashuri bitandukanye mu gihugu cyose. Ni gahunda rero tumaze iminsi dukora kuko iki ni icyiciro cya kabiri gikozwe mu rwego rw'igihugu. Icyiciro cya mbere cyarangiye umwaka ushize, tubona abasifuzi batari bakeya ndetse n'abatoza. Duhinira hano rero amakuru yacu, mbashimire mwese twabanye muri ano makuru. Indi sango ni ku isaha 9 tuza kubagezaho gerari Bonaventure Cyubahiro, ibihe byiza.